Yes, reka tubasuhuze mwe mudahwema kutugaragariza ko mudukurikira, tubahaye ikaze. Aha rero tugiye kukuzanira ubutaka buri hafi n'umuhanda, buri hafi n'amazi, buri hafi n'umuriro, budahenze, buhagaze miliyoni 2.5, buri muri square meter uri kureba kuri écran yawe 944. Ni ahantu heza ushobora kuza ugakorera ubworozi, amazi mbese buhana imbibi n'amazi ahoraho ya yandi twita isoko, kandi bitangaje ari ku musozi hafi n'umuhanda, ahantu hateretse hameze neza. Ni ahantu ushobora kuza ugahakorera ubworozi, ibintu bikakugendekera neza cyane kuruta uko ubyifuza, kuko amatungo yawe ashobora kubaho neza, cyangwa ukahakora ikibanza ukaza ukahiyubakira. Ni ahantu heza cyane, ni ahantu heza haracyari mu buhinzi, ariko ni ahantu bashobora kuzahindura ugasanga hagiye mu miturire bitewe n'ukuntu ari ahantu heza. Turaje dukore akagendo gato cyane kerekeza ku muhanda. Ku muhanda ni haraguru gato cyane, ni haraguru gato cyane. Nkeka ko ni ahantu twatoranyije. Burya njye ntabwo nzajya mbazanira ahantu nanjye ntakunze. Ahantu henshi nkunda kubaha ni ahantu nanjye ubwanjye mba nakunze. Ahantu nakunze niho hantu mbazanira. Ni ahantu heza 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 hadahenze h'umuntu wifitiye impamvu. Yes, njya nkunda kuvuga ngo umuntu afite ikibazo, kuko abantu benshi twese dufite ibibazo, ariko yifitiye impamvu ashaka kugurisha kandi z'ingenzi zihuse. Bishatse kuvuga ko ni ahantu uje ugaciririkanywa nawe yahaguha nta kibazo, yahaguha. Ngira ngo urabona ko ni ku mugezi rwose, kandi ku muhanda ni haraguru gato cyane, principale henda gukora ku muhanda, ku buryo ibyo uzahateganyiriza bitazakugora kubihazana mu buryo bukoroheye. Reka tugereyo turebe. Nimero yanjye ni iyo, munyandikire. Nubona utari kumbona kuri call, unyandikira kuri WhatsApp, ndahita nkusubiza. Ni ahantu ubona ko hari urgence mu buryo bwihuse rwose. Murakoze, turabashimiye kandi mugire ibihe byiza.